Reka tubahe ikaze kuri Rwanda Nordic TV, tunabahe ikaze ku gicaniro TV, nk'uko bisanzwe iteka, ndi kumwe na Egide Ruhashya. Egide Ruhashya ura? Urakoze cyane Olivier, ndagushimiye cyane kuba untumiye muri iki kiganiro tugiye kugira vuba vuba. Thank you. Urakoze cyane kandi nshimire n'abadukurikiye, mbasabe gusubscribinga, gukora like and share kugira ngo ibiganiro bije nk'iki gihe mugiye muba aba mbere kubibona. Urakoze cyane Jide, ngira ngo barabyumvise abakunzi bacu n'abatari bakora subscribe nonaha, munyaruke rwose mugende muyikore, mugiye mukanda na hariya ku nzogera kugira ngo mubone ibiganiro byacu muba mbere. Jide rero uyu munsi ngira ngo uba wakurikiye ibintu byinshi bitandukanye bibera mu Rwanda n'ibibera hanze yarwo. Hanze aha hari inkuru ivugwa ko habaye impanuka ikamyo yagonze imodoka yari irimo abadepite batatu mu gihe bagendaga bagiye muri siporo kuri stade y'Igahanga, nako bari bagiye ndibaza ari Nyamata. Noneho bageze ahubwo Igahanga, ikamyo imwe yari ibari imbere irakata, noneho bagira ngo nabo batange inzira, yari ibari inyuma ibaturuka inyuma irabakubita. Ibi rero aba badepite rero mu modoka hari harimo abadepite batatu, ni ukuvuga ngo hari harimo Frank Habineza wa Green Party, hakabamo n'umudamu witwa Mukabalisa Germain, uyu nguyu akaba ari we uhagarariye abagore mu nteko, hakaba kandi hari harimo na Manirarora annonce wo muri FPR. Egide rero impamvu ngutumiye muri iki kiganiro ndagira ngo turaza kuvuga ku bintu byibuza nka bitatu, ariko mpereye kuri iki ngiki cya Frank Habineza kuko ndabizi ko ubu ngubu kiri buze gukurura induru, cyane cyane ko ubazi abo mvuga. Ngira ngo n'abatukurikira barabizi, barabitekereza ibyo tugiye kuvuga. Ariko mu ngingo eshatu turi buvugeho, reka nkubwire n'iya kabiri. Iya kabiri turavuga ku bijyanye n'impunzi, icyemezo cyafashwe n'urukiko rw'ikirenga rw'iwanya aho ngaho mu Bwongereza. Tuze kongera tuvuge hakurya y'umupaka M23, Abarundi ngo haravugwa ko haba hari abasirikare bagera kuri 400 bazanywe bagashyirwa hafi y'umupaka w'u Rwanda na Congo. Turaza kukigarukaho. Ariko rero reka tunyaruke duhere kuri iki ngiki cya Frank Habineza n'abagenzi be bari kumwe mu modoka. Ubu Egide, wowe uko ubizi bano bantu babandi duhora tuvuga, uko ubizi n'icyo utekereza bagiye gukora? Ubu ndahamya ko already bamaze kugira ibyo bavuga ko ikije cyose baba bagomba kukigendaho, baba bagomba kukivuga no kwitwa ko bagiye kugisobanura cyangwa kugisesengura, ariko kenshi baba batanye, baba bagiye mu kuyobya Abanyarwanda. Ubu ngubu ikintu gihari ni uko byanze bikunze 100% kuva harimo Frank Habineza wa Green Party, umuntu ushobora kuba yaragaragaye ko cyangwa yaragaragaje ko ashaka kuziyamamariza kuba Perezida wa Repubulika akayobora igihugu cy'u Rwanda, mbese ubwo akaba ari umukandida. Byanze bikunze bagomba kubihuza, bagomba gushakisha ukuntu babihuza no kuvuga ko iyo kamyo itari hazari, ko ikamyo harimo ubushake. Abantu rero nta nubwo wenda batekereza bakavuga batese koko ibyo ngibyo byagombye kugwa bahitana abadepite batatu, hakaba harimo umudepite wa RPF, hakaba harimo umudepite uhagarariye abagore mu nteko. Ese Habineza we niyo yaba ari muri Green Party? Kuko Habineza ndagira ngo mbasobanurire ko ari umwe mu bantu bari muri opposition, ariko opposition nziza, opposition ikorera mu gihugu, opposition yemewe, akaba ari nayo mpamvu ari muri parliament y'igihugu. Frank Habineza ni umuntu wagaragaye aharanira cyane ibyerekeranye na tax zishyurwa ku butaka, arabiharanira cyane kugeza igihe abonye support y'abanyamakuru, abonye support y'abaturage, icyo kintu Perezida wa Repubulika agisubiramo iryo tegeko rivaho kandi imisoro bari bayizamuye. Barabyumva? Ni ukuvuga ngo kuba rero we yarakomeje agatsimbarara akavuga ati va, nubwo ntabashije kugira amajwi akwiye mu nteko, ariko reka nkomeze mbivuge, reka nkomeze mbigaragaze, nerekane ko
ibi bintu bishobora kuba rwose nyine hari uburyo bibangamiye abanyarwanda kugeza igihe nyine abanyamakuru bavuga batari kubyavuga nibyo batari ibi nibi noneho perezida wa repubulika nawe uko agenda asura intara zitandukanye z'u Rwanda abaturanye nabo bakavuga batari kujya kuba perezida wa repubulika hano hari ahantu tugo bakagarura cya kibazo Frank Habineza yagaragaje. Icyo nshaka kuvuga rero ni iki, nuko Frank Habineza ni umuntu uri muri opposition neza, ni umuntu uri muri opposition ari kugaragaza ati njyewe ndi muri opposition, dore uko leta iri kuvuga, dore uko parti politike iyoboye igihugu iri buvuga, ariko wenda aha n'aha ntabwo turi kumvikana, ese njyewe muranyumva mute? Bakaba bambwira bati reka twumve ibyawe, noneho koko ibintu nk'ibyo ngibyo bigakora, atanga ibitekerezo bye mu nteko ishinga amategeko, urabyumva? So ntaha ahuriye rero n'abandi. Ikindi Green Party ni pariti politike yemewe, yagaragaje ko afite abayoboke, yagaragaje ko afite ibitekerezo yakunganira igihugu, urabyumva? Nta mpamvu nta kibazo na kimwe rero aba bantu, ariko urebe nyine uzurebe baraje bavuze abahanda bavugiye ko rwose ari uko byagenze, kandi mu by'ukuri impanuka ni impanuka uwo yagwirira wese, gusa ntawabyifuza kandi nyine baramutse bagize n'icyo baba Abanyarwanda twababara twese kuko aba n'abayobozi b'igihugu ni intumwa za rubanda. Ubundi mu by'ukuri Egide nkunganiye, ubundi ni nacyo twakagombye kugira opposition imeze gutyo yunganira ishyaka cyangwa ubuyobozi buri abari ku buyobozi bagakorera hamwe apana gushaka ibyo batandukanye, ngira ngo tujya tubibona za opposition hano muri bino bihugu tubamo n'ibiki. Yego hari aho bigera bakenda no kurwana no mu nteko ibintu bitaraba mu Rwanda na rimwe, ariko ntago opposition ari uguhagarara hariya ngo utuke abayobozi, utuke abayobozi b'inzego za gisirikare, utuke perezida wa repubulika ngo wumve ko ari kuba muri opposition, cyangwa ngo wumve ko ibintu byose ugomba kugerageza kwiyopoza ku bintu ibyo ari byo byose igihugu cyangwa u Rwanda cyangwa ishyaka cyangwa umuryango uri ku buyobozi wagerageje gukora. Bwana Egide, rero ibi rero ntibiri gutangaza cyane cyane ko ubu tuvugana ni isaha ya saa saba n'iminota 32 hano muri Danemark, ngira ngo muri UK muri nka saa tanu n'iminota Aya saa sita n'iminota 32. saa sita n'iminota 32. Yes, Turuta n'isaha imwe tukarutana amasaha abiri no mu Rwanda. ngira ngo ibi tubivugiye ahangaha nyuma y'amasaha nk'atatu cyangwa muraza kubona ibi abantu batandukanye, abitwa ba Turayishimiye, abitwa ba Kobwa, abitwa ba Marara, abitwa ba bandi bose, muraza kujya kubona ubone barimo barandika, barimo baravuga kuri za YouTube, barimo baravuga, twari tubibabwiye ariko turabizi ko bari buvuge bati iyi ni ku yari yapanzwe yo kugira ngo barangize Habineza ntazaboneke mu matora, cyane ko twitegura amatora ya Perezida wa Repubulika umwaka utaha. Ibi ngibi tubaye tubibararitse, muraza mu byo kandi tubararitse haraza kuvugwa byanze bikunze ibijyanye n'impunzi zo mu Bwongereza. Ni nayo mpamvu nagutumiye Jide, wowe ubitekerezaho iki? Utekereza ko kiriya cyemezo cyafashwe buriya kibaye ndakuka cyangwa hari uburyo kibagenda bakongera bagahura bakongera bakabiganiraho neza, cyane ko hamaze kugaragara ibihugu mu Burayi bitandukanye biri kwifuza gukora kiriya gikorwa Ubwongereza bwari bwaratangiye. Iki cyemezo rero cy'urukiko rw'ikirenga hano Ubwongereza kuba kivuze ko mbese kuba impunzi n'abimukira bagana Ubwongereza ngo bidakwiye ko baba bageze hano noneho bakaba bajya mu Rwanda, kuba giteshejwe agaciro bibaye ku munsi wa gatatu w'icyumweru. Umunsi wa gatatu w'icyumweru rero hano mu gihugu cy'Ubwongereza nibwo Minisitiri w'intebe yitaba Parlement, aho ahura na bagenzi be b'abadepite. Abo bantu bahuriye muri Parlement hakaba harimo rero amashyaka yose atandukanye ariko agize Parlement. Icyo kintu rero cyitwa ko Minisitiri w'intebe abaje kubazwa ibibazo byose bireba igihugu na government, abazwa na buri mudepite wese ufite ikibazo akabimubariza aho ngaho.
umunsi wa gatatu niko umeze muri iki gihugu premier minister yitaba parlement kugira ngo aze kubazwa ibibazo ubu rero maginga ya gaya yego maginga ya gaya ubu ndimo ndavugana nawe ariko ugutwi kwanje kundi kuri ndimo ndabyumva ko already barimo babimubaza natangiye eh ndimo ndabyumva ko barimo babimubaza batangiye kubimubaza ikintu rero kiba gihari niki nuko we yababwiye ati hagaragaye ko abongereza batishimira abimukira benshi baza muri iki gihugu ati mwarabigaragaje inshuro nyinshi kandi bimaze igihe ati mu bindi bintu byose twagiye tugerageza gukora ntago byigeze bikunda ati abimukira n'impunzi zose ziva ku isi yose araza bakaza bakajya mu bindi bihugu byose by'uburayi uburayi bugenda bubahinzira ubundi amategeko arababwira ngo amategeko avuga ko umuntu mu gihugu cya mbere ageze mu cy'amahoro ariho asaba kwitanga ariko ibyo bihugu bigenda bibasunika babareka bababona kugeza igihe bagiye bakajya muri ya mashyamba yahariya ku mupaka w'Ubufaransa n'Ubwongereza ariko uzi ko hagati y'Ubufaransa n'Ubwongereza kuko Ubwongereza ari ikirwa urya Ubwongereza bwose bukikijwe n'amazi baba hariya rero bakarindira uburyo bazabona bagakorosinga abafaransa baba bababona polisi y'Abafaransa ibibabona ntago ibahagarika nta n'iki bamarera mu buryo bwo kubatunga nta nubwo ivuga itura nubwo muri mu gihugu cyacu mureke natwe dukora ibyo tugomba gukora nk'impunzi zageze mu gihugu cyacu ati rero niyo mpamvu mubona ba bantu bakorosinga bakoresheje amato matoya akoze muri za kawucu za pneumatic ati rimwe na rimwe bagapfa bari kumwe n'abana bari kumwe n'abakecuru bari kumwe n'abagore ati cyangwa se rimwe na rimwe bakiyahura muri za kamyo zikorera ibintu noneho bakagenda bagaca amatenti atwikiriye ayo makamyo bakinjiramo rimwe na rimwe akaza akaburamo n'umwuka kuko burya umuntu ufunda imitwe ahantu hariho hose ntako atagira buriya nigeze kubabwira ko hariho umushoferi wigeze gufata amafaranga yemerera izo mpunzi kwinjira mu ikamyo kuko iyo kamyo yari ikamyo itwara amafi n'inyama icyo gihe nta birimo none arababwira ati njyewe kubera ko bazi kwikamya ari frigo ntago bajya bayifungura bamuha amafaranga binjira muri iyo kamyo bamaze kwinjira muri iyo kamyo iraza yayifunze mwibuke ko navuze ko iyo kamyo ari frigo hanyuma rero byaje gutuma aho yakagombye gukorosinga ngo nagera hirya noneho abafungure bavemo yahuye n'ikibazo cy'uko hari ukuntu habayeho gususpekta icyo kintu polisi isa n'imukurikiye atinya guhagarara telma rero nta oxygen bari bafite barimo kandi ari benshi bari bageze nko kuri 23 bose barapfuye bose barapfuye bapfira muri iyo frigo so ibyo ni ibintu byose yagiye agaragaza uyu minisitiri avuga ati turimo turashakisha ukuntu twarangiza icyo kibazo none twahuye n'igihugu gishobora kudufasha hanyuma nyine ati none ibintu byose dushaka kugenda uko dushaka kugenda tubikora nyine hariho kudutambamira urero ari mabwira amongereza ati rero ntimuzongere kujya muvuga ngo ntabwo tuba tutagize ati murebe uko bigenze ati kugira ngo tuzatume ziriya ariya mata crossinga ariya mazi yinjira hano biragoye ati ariko tugiye gukomeza kugerageza ubu rero nk'uko nabivugaga kiriya cyemezo gisohotse none aha nta nubwo harashira amasaha abiri ubu ni ukurindira gatoya tukumva icyo guverinoma ya hano iza gutekereza no gukora kuko buriya bagiye kongera kujya mu nama nabo bavuge bati ubwo bigenze kuriya reka dutangire natwe dutekereze ikindi cyo gukora ikindi wenda nshobora kuvuga kuri iki kintu ni uko nibabihakane bavuge bati yego koko ntabwo twifuza ko abimukira bavuye mu Bwongereza bajya mu Rwanda ariko bikwitwaza u Rwanda muri decision zabo zo kugaragaza ngo ntabwo hari umutekano ngo u Rwanda rurimo intambara ngo u Rwanda ntabwo rushobotse ngo u Rwanda ntabwo abo bantu bahaba ngo ntabwo ibyo kwitwaza u Rwanda ibyo niba byihorere kuko bibuke ko kiriya gihugu yari kuvuga ngo u Rwanda nta mutekano hari bibuke ko uyu mwami wabo King Charles yagiye mu Rwanda ahamara icyumweru
yari kumwe n'umugore we Camilla sibyo bari bari kumwe nta nubwo bagumye Kigali baratembereye hose yego Camilla we yagiye no mu majyaruguru bibuke ko uwari premier ministre wabo nawe yagiye yagasura agatembera akagira gute gufata rero igihugu nk'u Rwanda wita ko nta mutekano uhari ukahahuriza umwami wanyu na premier ministre bakaba bari muri mu gihugu kimwe aho hantu ukwivuguruza ibyo rero ntago ari byo gusa ako ni akantu bakunda gukoresha kugira ngo bumvishe abaturage babongereza cyane cyane ko rimwe na rimwe batazi n'aho u Rwanda ruherereye noneho bakaba bakwibaza ngo u Rwanda bakaba bavuga bati koko kuki bajya hariya hatari umutekano ariko aka kantu bajya bakamenya ko abo bantu baba barahagiye kandi nta kibazo cyahabaye ikindi ariko kandi ntabwo byaba ntibahagiye bivugwa se n'abantu bari kuri cyangwa bivugwa n'abari muri opposition oya ahubwo igitangaje donc urumva bivugwa n'abantu bazi ukuri bivugwa n'abantu bazi ukuri bivugwa n'abanyamakuru bamwe ariko bashaka ko nyine icyo kintu kiburizwamo ariko kubera ko afite platform afite aho avugira afite uruvugiro afite izina rizwi afite kubakurikirwa iyo akivuze kabone nubwo we yaba yaragiye mu Rwanda yarahabonye anazi nuko ibintu bigenda ariko aravuga ati nimbivuga abongereza benshi baraza kwemera ibyo mvuga urumva kuko umwongereza burya ni abantu bateye ubwoba umwongereza areba ibintu bye biri aha ku mazuye ibindi ku ruhande nta kintu bimubwiye Ushatse bazi kuvuga ko hashobora kuba harimo propagande z'abandi bantu baba babiri inyuma. cyane hari abantu benshi cyane bari babiri inyuma batifuza nyine ko ari uko bigenda kuko hariho abatekereza ko koherezayo abimukira n'impunzi mu Rwanda hariho amafaranga menshi y'Abongereza batanga muri tax dore kuko umwongereza wese atanga tax kubera ibyo akora bakavuga bati rero hari amatax yacu azajya afatwa noneho akajyanwa muri kiriya gihugu cy'u Rwanda kugira ngo ajye gutungirayo abo bantu uko impunzi zizagenda zizitwa ko ari impunzi zagakwiye kuba ziri hano mu Bwongereza kugira ngo rero bikunde kuko bavuga bati u Rwanda ntabwo rwapfa kubishobora ni ukuvuga ngo Home Office Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu izajya ifata ya mafaranga iyavane muri taxi zacu bayohereze mu Rwanda noneho bajye gutungirayo ba bantu ni uko babitekereza iyo bari kubitekereza gutyo rero bakabibwira abongereza bahita bavuga bati niba ari uko bimeze noneho turabyanze urabyumva bababwira ibintu byinshi cyane byose biza muri propaganda ariko hagati Uretse aho ubundi iyo bari mu gihugu ubwo ntibabatunga. buriya rero dore nkubwire ukuntu ibintu bigeze ukuntu ibintu bimeze hariho abantu benshi babaho sibyo kubera ko impunzi zihari urumva hariho imiryango myinshi Exactly. ibaho igatanga akazi igakora abantu bakabikiriramo kubera ko impunzi zihari uzo uzavana impunzi hano ukazitwara mu Rwanda ese izo charities zose ziri hano ese iyo miryango yose iri hano ese kugeza no kuri no kubakorera leta ariko bafite aho bahurira n'akazi kabahuza n'impunzi kubavura kubambika kubakurikirana kubashakira amazu kubashakira akazi kubashakira training kubigisha ururimi kubigisha ubuzima bwa hano mu gihugu n'amategeko hari ibintu byinshi biba bigomba kuzakora kuri abo bantu none se ibyo bintu bizakora iki igihe uzabukuyeho impunzi ko ziza hano abo bantu rero nibo basubira inyuma bagakora irya myigaragambyo bagakoresha n'abandi bantu kuko bavuga bati tugiye gukena tugiye gupfa tugiye batwambuye akazi kacu twebwe tuzabaho dute ntibitaye kumva ubuzima bw'abantu bagwa mu mazi batagwamo ntibibareba ariko ababashije kwambuka babariraho bo baravuga bati wapfuye yapfuye si uwacu ni umwirabura cyangwa ni uwo muri Siriya cyangwa ni uwo muri nta kintu bibabwiye ariko uwahageze twebwe tugiye kumuriraho kuko ku mafaranga wenda icumi bageza ku mpunzi unabariye Uretse gato nkitaba gatare nakomeza ikigaragaye rero niki nuko nabikubwiraga mu mategeko ya hano muri iki gihugu bavuze ko agiye kujyaho new registration zigiye gukora bagiye gukora a new deal with Rwanda donc bakarebera hamwe n'u Rwanda ikindi cyashoboka ariko hano ibintu byose bigomba guca mu matora bakareba niba bishoboka
hanyuma kandi nanone kuba inkiko zihora zibikuraho bagiye kureba donc mu buryo bwa hano sibyo domestic rigo bakoreramo kugira ngo noneho bareba habaza guhuriza n'u Rwanda ariko ntabwo ari ukuvuga ngo birarangiye burundu nibyo rero nakubwiraga ko iteka iyo habayeho ikintu nk'iki ngiki byanze bikunze abari muri guverinoma ndetse na premier ministre bahita bashakisha iyindi solution ishoboka hagati y'Ubwongereza n'u Rwanda ubwo rero nibyo bigiye kuba rero ngiki icyo navuga rero kuri izi mpunzi n'abimukira Okay. Noneho bwana Egide tugana ku musozo rero iki kintu cyishyirwa ingabo 400 ku mupaka w'u Rwanda na Congo wakibonye guteza abarundi. Yes, igihugu cy'u Burundi nta nubwo ahubwo ari ku mipaka gusa ariko kuba kiri kubashyira ku mupaka byo noneho bibaye ni yindi step ariko babaye benshi barimo baraza ku bwinshi kuko ndetse n'amashusho yamaze kugera hanze ikindi kandi n'ibinyamakuru by'iwabo birimo birabivugaho abafite ibinyamakuru ariko noneho bo basa naho bari inyuma y'igihugu barimo barabivuga kuko bafite abari mu gihugu babaha amakuru bavuga ko ndetse mu gihugu barimo bahamagara ingabo bakababwira bati iki gihe iki n'iki muzabe muteraniye aha ngaha umva mu gisirikare uko bigenda baba bagiye guhabwa briefing ikindi kandi twabonye ko uniform za Congo bazihabwa bakiri i Bujumbura noneho ikiri kuboneka rero n'iki nuko nyuma yaho abasirikare bari guhita birukanka bakadeserta bakava mu gisirikare bakabashaka bakababura kubera ko bamaze kubona ko iyo bahamagawe iteka bari ukugira ngo babegeranye noneho babatware mu ntambara ya Congo harimo rero abayobozi babo ubu ngubu bafunze bitewe n'uko banze kuyobora izo ngabo bazijyana mu ntambara muri Congo hanyuma no kuba ubwinshi bw'abasirikare b'abarundi biyongera hariya byitwa ko bagiye kurwana na n'umutwa M23 buri wese atumva impamvu y'iyo ntambara akaba ari ibintu rero mu busanzwe biri hagati y'abagabo babiri ni hagati ya Tshisekedi na perezida w'u Burundi abandi bantu nta muntu uzi ikiri gukorwa nta wibaza impamvu u Burundi buri kurwana muri Congo cyane cyane burwanya abenegihugu mu gihugu cyabo ntawe yumva icyo kintu so nguko uko nabivuga reka tubitega amaso bwana Egide reka tubitega amaso turebe uko biza kugenda ariko twizere ko ibyo byose biza kurangira neza reka dushimire rero abari badukurikiye kuri Rwanda Nordic TV hamwe no ku gicanero TV tunabararikira ibiganiro bitaha ku munsi w'ejo nagira ngo ngushimire bwana Egide ndagushimiye nanjye Olivier nshimira abari badukurikiye